Ubu ni ukuvuga ngo kubaho ni mapambano. Ufata indaya, umugore uramushaka n'ubundi uzi ko ari indaya, nawe ugahita ushaka uburyo ki. Nese ubu nkubaza ko njyewe iyo ndaya yambwiye ngo ndi umuntu w'umugabo, ngo nabikoze neza. Umugore, uwo mugore twamaranye iminsi ngahe mu nzu? Urumva, njyewe namuzanye afite umwana, tumaranye nk'icyumweru kimwe ataranambwira ngo bimeze gute, habe no kwihumuriza. Ubonye iki? Iriya ni ya yindi. Wambwiraga se? Suri kugira kuntu ari umukara kuriya w'inyuma, ni igitukutukutuku cyambuye imyenda. Mani bibi, umva, ndakubwiye ngo mpereza 13,000 biri. Siko mfite amafuka. Urampereza 15 yuzuye, urampereza amafaranga 15,000. Sister, Kandi yanjye ese nkwereke ukuntu bashiragaho, shiraho. Umva mani bro, nawe ngabanya ibintu by'ubugoryi, mpereza amafaranga yanjye. Shyiramo Namwe ni nimero. Shyiramo mumpere. nimero. Siko mfite amafaranga ukuntu bashiragamo nimero. Ngufungura iki? Umva mani, ndabizi muno harimo telefone. Yego, harimo telefone telefone zawe n'ibikoresho sigaye byose. nyifite. Ndakubwiye ngo urukumva muno harimo. Ko mfite amafaranga mu mufuka mazima. Umva muze muraza kumbwira. Sha, umva bro, naho wataha. Uraza kumubwira. Ubu nta n'icyo nakubaza niyo wataha. Mva nyine nkubwire. Nyibiswe, ndakubwiye mva iruhande kuko nakumena umutwe, urumva? Genda nyoko, genda. Sanga Ushobora abandi. kongera kunsunika. Sanga ziriya nyegera zawe, hogi mugende, ubu ntunyegere. Byombi nta ende wakwegera. Muraza kumbye. Nakugiriye ahanga. Nakugiriye ahanga. Nyine nakugiriye ahanga. Mwaje ngo Byari mwigiraga 15, ariko ni ukuvuga ngo Byari 15. Mwese mwanze kunyishyura, ubu bworo bwose burimo. Nakuniga ugapfa ntawamfatira. Meza amafaranga. Mereza nkwishure. Zana nkwishure. Wakubitwa n'inka. Nyine zana nkwishure ku ntebe. Zana nkwishure ku ntebe. Mbese njye nishurira bari. Nicara kujya hejuru, nakugiyemo kangahe? Wowe. Nakugiyemo kangahe? Kuki uri kwanga kunyishyura? Winyine winyine. Zana nkwishure. Meza agakapu kanjye, zana nkwishure ku ntebe. Baragushutse, baragushutse, baragushutse. Mereza amafaranga. Uri umusazi wawe, mva iruhande ugende. Ndakubwiye ngo iki gikapu ntacyo wabona, ntacyo wabona. Ni kuri polisi. Eza nyoko nyir'igiyo ndayikwaka. Umva babwire hahandi munsi ya nuzi arinda inegeye ngo yari igiye kumfata ku ngufu ihute injyane na telefone eshatu nirukanka. Wanywa iki kuri polisi? Bagiye sawa. Kuba turi indangamirwa birazwi mu gihugu na perezida arabizi ko indaya zibaho. Ego, ntabwo Uri zibaho. kumva? Nyine Ndabaruwe, ndazi. Mpereza telefone Mu ndaya zawe. ziri mu gihugu nanjye Maze zibawe nishurire kandi. bangahe? Ndishurire bangahe? Ngo iki? Zana nkwishure. Wishyura bangahe? Ubwo reka dukora ibintu noneho ku mahoro. Izi telefone nizo nasambanye, ngenda kwiyana. Nyine reka dukore ibintu ku mahoro. Izi telefone na iki gikapu cyose ukabona hano nagikoreye. Ngo manze, reka manze nkubaze ikibazo. Okay, wowe mu nimero nkuha amafaranga yawe wifuza yo. Aho bigeze nta mafaranga nkeneye, ibi ngibi birahagije, urikumva? Ego. Icyo ngusabye, Ego. va hano ugende. Ego. Yakura nyoko. Urayimena. Ushobora kurekura. Unyishure. Uyimena unyishure. Se nko muri izi telefone zanjye unyangirije telefone. Wige, utangira kuzita izawe. Utangira kuzita izawe. Eh? Wajya wari wabona ukuntu. Ariko nagusha. Wari wabona ukuntu bakubitaga inda. Nawe ugera vuba, ujya kunguriramo imyenda, gera vuba. Wari wabona ukuntu bakubitaga inda. Iyo nzu y'isohoka. Ndabakubitana. Inzu ndayishyura, ntabwo yishyura, urumva? Itonde. Ugiye gufatana. Ugiye gufatana. Ego. Nose ni hano navuganye nawe. Mereza. Nose telefone zanjye. Mume telefone zanjye. Telefone hari, telefone wampaye. Mume telefone. Ngamera nkwakinyiga kitezeke gahambira, ndakubwiye ngo aba wereka gusa gutonda usomereza yanyu ngegera yose mu bigenda, ndakwiya, ndayikwishyura, ndakugurira n'akantu, mumbabarire, mumbabarire, ndakugurira n'akantu kuko ndakugurira wowe, muraza, muraza muza muza amafaranga mankoreye, muza amafaranga mankoreye, mwangegera Unguriramo imyenda. Amafaranga mankoreye murayakugurira ikanzu yawe. Ikanzu yanjye. Ndakugurira atanu, nkoreye menshi, ndakugurira atanu, nta soni muri kuza kunshingaho mwangegerana? Eh? Jya kunguriramo imyenda, gera vuba. Ndakubwiye ngo ndebere ku gitanga kuko ni icyanjye. Jya kunguriramo imyenda. Ni icyawe, ariko ndakwiyamye kuzavuga ko uzanye abagabo nanjye nyitondeshe. Witondeshe. Ntayo nkuyemo. Witondeshe. Ntayo nkuyemo, mfite abandi bakiriya babiri ntegereje. Witondeshe. Witondeze mbakire. Witondeshe. Si uko koko Dina mugiye kunyirukana koko? None ko Gigi ari byo yanzuye, uragira ngo ndenzeho iki? Mwese yabyanze, ariko ndabizi uri inshuti ye, wambabarira ukamuganiriza basi, ko ari imbabazi, mukambabarira basi tukagumana. Nuko se niyo umuganiriza, amafaranga wakagombye gutanganya gutangira? Nyine reba ari amafaranga nakuye muri biriya bitipe, ziriya telefone, ndaza kubishyura amafaranga yanyu, noneho hanyuma twumvikane nyine mu ndege. Amafaranga wakuye muri biriya bitipe, buriya pe twarakoroheraga kubera ko wenda twabonaga nta kazi ufite, ariko ikintu cyane tubabaje cyane kurusha ibindi, nanjye ubwanjye byandakaje, kuzana abagabo mu nzu tutabizi. Urumva noneho abasore batatu sinumvise bari guhunahuna, bari kuvuga ngo bari bazi ko baradusanga hano, ngo natwe ngo bakatujyaho. Niko kuva ryari umbonana n'abagabo? Kuva ryari ungira indaya ngewe? Umva nyine Dina, mva nkubwire, sibyo? Ndakwinginze, urabizi mu cyaro uduceri nakuyeyo dukeya naradusesaguye duhita dushira, kandi navuye mu cyaro nshwanye n'ababyeyi, nakoze amafuti nyine, naje mbikunkumuyeho, narababwiye ko ntazasubira mu cyaro, narababwiye ko ntazasubira mu rugo. Ubu ngubu nabo barambwiye Hakubonere. Nyine ubu ndamutse nsubiyeyo babibona nabi, naba ngiye sinabagiye nko guca bugufi imbere yabo. Rero mumbabarire, ndabinginze, basi njye mbakorera ibyo mwifuza byose, n'imyenda njye nyibafurira, byose mbibakorere, ariko mumbabarire basi. Ariko wibuke yuko iyi nzu tuyibamo turi batatu, ntabwo turi babiri, ntabwo tuyibamo turi babiri. Mbere yuko unsaba imbabazi njyenyine, none se urumva njye nabikora wiki? Ikibazo rero, Gigi yafunze mu mutwe, kwemera ntabwo byakunda. Amafaranga nyine icya mbere barabatipe, nari namaze kubiba amafaranga. Shaka nkubwire, biriya bintu mudakoraga, mwaragoswe, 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 cyangwa se mu kimwe mukaba mwarabimenye mbere mukabyihishira. Wari waba umuntu w'umugabo? Njye ndi umugabo, n'ubusanzwe ndi umugabo. Uri umugabo? Yeah. Wari wagura indaya? Njye ndaje kumva ari ibintu njyewe nyine muri iki gihe kandi. Mabesha urubebe, uri umuntu w'imbwa weho utari pe, nta mugabo n'umwe wabona utaguraga indaya. Ahubwo se umugabo wabonye wubatse neza ujya kugura indaya neza? Kubaka bisaba iki? Bisaba kujya gushaka ubumenyi ahandi, ukaba uri iwawe. Wewe banza umenye abantu birirwa bajya kugura indaya. Ko nahuriyeyo n'abagabo bubashywe, bubatse, bafite ingo muzi hano, ngo ni abadanje, ngo bakomeye. Abahora muri divorce se ahubwo ni abahe? Abo bantu Abahe? Abo bantu bahora mu ndaya, bajya kugura indaya ku mihanda. Ariko uzi yuko abagabo bajya kugura indaya ku mihanda baragenda, uzi buriya umugore wawe aramutse agufatanye n'indaya wajya kugura indaya? Uhitaga umwihorera, ukazana iyo ndaya, umugore ukamwirukana iwawe. Mwihorera. Noneho ukamumaza iwabo ibyumweru 2, agaruka afite ubwenge, yarabushyize ku gihe, akureka ngo ugakora ibyo ushaka mu gihe cyawe. Akaba akigukundiye se akakureka we? Nahise kankubaza. Niho ya matiku n'ubundi uhorana, muhorana, niho ya matiku n'ubundi usanga yaturutse. Ujya mu ndaya, ugera mu rugo ntuhahe, nta kintu na kimwe uba ugifite gukora. Oya Asigaye sha. umugore yavuga kuko bavuye mu ndaya, ugahita utangira kumva utangira kumuzana. Nyine buriya bwose amafaranga uraniba. ndayafite mani. Ahubwo se nitugumana Ziriya nawe? telefone n'30,000 nabakuyemo, ndaza kureba ukuntu mpuzahuza bahe ibiceri byanyu, ariko nyine dukomeze kumvikana, sibyo? Ngo nambwira ukuntu ndasubira mu cyaro, ukuntu nikunkumiye ku babyeyi, abaturanyi sinakubwira, mwombwira ahantu naca babona nsubiye mu cyaro. Ahubwo se ngo urabihuzahuza ngo uze kubiduha, ubwo wari uzi yuko amadeni wari Waba uzi- urimo Gigi byose yabifashe akabifatamo ingwate kubera amafaranga wari umurimo? Ngo? None. Rero uri kubwira ntabwo bishoboka. None. Amafaranga yanjye Cyane rwose. Idini birakubwira, ntabwo ndi kubyumva, ngo Gigi yafatiye ibintu byanjye? Yabifashe kubera ko wari umurimo ideni yiyishyuye, none wari kugira ngo arakwirukana se ngo ubijyane? Ariko burya nakwihorera ugira ngo na Gigi ni uko. Ibintu byo hirya no hino, kuko uba uzi neza ikintu wavuye gukora, yavuga ugashaka guterura hejuru ngo ukubite. Isa kankugira inama, uzabigerageza umunsi wa rimwe. Nta ntabyo kubigerageza. Wibuyabuye, wipompe, wipompe, ugenda utanga ibihumbi byawe nka bibiri cyangwa bitatu, urukumva, wipompe, umenye ngo mbese n'ahandi hanze habaga hameze gute. Njyewe naragiye. Ikiraya, ukumva ikiraya cy'umukara, icyakora ni umukara ukirebeye inyuma nyine, urebaga inyuma ukabona ni umukara. Ndakireba ndavuga ni Imana nyiringabo, nk'uko agira Imana mwe kino kintu kimeze uko, cyakora cyari cyambaye utuntu tugufi tugeze nk'ahangaha, turi pompa turi batatu, turi batatu. Mwakigiyemo muri batatu se? Ii, turi batatu. Turi pompa, turi pompa, turi pompa. Nanjye mu gusohoka cyasohotse cyateyeho vi, cyavuze ngo uyu nguyu we, ngo uyu nguyu ngo ni igikenya. Kuva uwo munsi nanjye Abo murajya batatu se, abo batatu warabemeye? Ye, hari ibisore ni kukubwira n'abo bagabo bafite amabizinesi bakomeye hano bajyagamo. Ko nawe cyakumazeho uturaso, mwana wa mama. Ye, Urabona cyakumazeho mbese uturaso. Uri Dina, ndakwinginze, bwira Gigi ampereze ziriya telefone, ntari amafaranga, mbabarira. Mubwire bikweretse kandi yishyuye ideni wari umurimo. No kandi biriya bikubye cyane amafaranga nari murimo, arega biriya biri nk'amafaranga menshi. Hano ntabwo nakomeza kubana nawe, bakira. Gigi, muri sérieux? Sérieux nyine, uri kubona si gukina. Nanjye ukomeje kumbera aha nazibuka wanyibye da. None se ko numva ngo wibye abo bagabo mwari muri Gigi, wambabarira ko ari imbabazi. Gigi, ndakwinginze. Mbabazi ziba kwa muganga. Gigi, ntabwo nzongera, ni ukuri biriya bintu nakoze ntabwo bizongera. Gigi, Fata ibyawe usohoke muri kino gipangu, tumvikane. Gigi, ni ukuri nawe. Usohoke wagiye, ntabwo Ese ufite impungenge zo gutaha iwanyu wasize wowe wisheyo? Nshobora nashwanye n'ababyeyi kandi nabuze ko ntazasubira mu cyaro. Cyaro kijyamo rero. Gigi, wambabarira, Jamani, wamubwira. Njye mubwira iki? Njye nakubwiye nti ntabwo nanjye nagumana nawe, uri kuri abagabo baje harya. Aho kugira Mwese rimwe ugahita ushiraho uturaso. Ni ubwa mbere aho ugiyeyo? Ni ubwa mbere. Ngaho ibaze niba, umva, ngaho ibaze niba ari ubwa mbere ugiyeyo, urumva, reba ukuntu usigaye ungana ari ubwa mbere ugiyeyo. Ngaho kuba nujyayo inshuro eshatu byibura, ukuntu uzaba umeze, umuntu muzajya muhura agira ngo ni kirida ahagaze mu myenda. Ahubwo se ngiye nkibanira nacyo cyangwa nkakizana? Maze umugore wawe? Ikibazo nari Ariko uzi ndakizana. yuko umugore wawe mwasezeranye mu mategeko? Umugore si njye, ngira umugore? Ubu wavuga ngo uriya ni umugore? Atari umugore ni iki? Ubu si mbana na Mugisha mfite uwo mugore? Erega. Umugore ujyaga iwabo akavuga ngo nshaka gusura iwacu, akagenda akamarayo amezi angahe? Ese se wowe uhora umutimbagura buri None se munsi uvuye mu ahubwo ndaya nyine? Uzi ko umugore wanjye twari tumaranye iriya minsi yose tutararyamana na rimwe? Maze umwana mwabyaye yavuye he? Umwana si wowe. Ko nawe Yari uwanjye. urabeshya. Uriya mwana se uramureba ukabona nta mpanga n'iyanjye? Ahubwo avuga ngo ubwo ufite umugore w'indaya nanone, ngo Umugore wanjye nawe ni indaya, niyo mpamvu uri kubwira ngo Rero ibintu bitarimo indaya muri ubu ibisa buzima, birasabirana. ubuzima butarimo indaya ntabwo bushoboka. Ni ukuba indaya n'umugore akaba indaya, n'abagabo mwese mufite abagore, nawe cyangwa ntuzanashaka, niba uzamenye ngo umugore wawe azaba ari indaya, izina ry'Imana. Yagarukiriza aho ngaho, garukiriza ibintu ngiye byo kujya mu ndaya do narasinye. Usinya ko uzabikora mpaka? Ibyo ni ibintu ntashobora kuzakora njye mu buzima bwanjye. Nzakora ibindi, nzanywa itabi, nzanywa akayoga, ariko nabyo nyine mu rugero. Ariko ibintu by'indaya, erega indaya zijyana amafaranga, niyo mpamvu usanga umuntu yarakeneye byararangiye. Wibuka yuko twamenyanye Nanjye mbere wazanye. mbere yuko tumenyana na Gigi. Nanjye wazanyiba, si wanyibwiriye ngo uriba? Mbabarira. Nagenda nyine njye na Mbwira ugende, ntabwo urundi. Wambabarira ko ari imbabazi. Sohoka ugende. Gigi, wumva, Gigi, mbabarira. Tuguherekeze se mukobwa? Ndavuga ko ari imbabazi. Akira. Gigi, ndakwinginze. Ndakwiyama. Ndakwiyama, iyo Gigi yakubabarira njye sinabyumva. Sohoka, sohoka. Dina, wambabarira ukansabira imbabazi nuko N'ibiki n'inyoko? Nushaka ugende. Dina, wambabarira. Mwasohoka na mwembi namwe muganira ibikisi kera. Fata ibyawe usohoke, va mu ntugu umugende. None se basi mwampaye itike? Tike ngo hano hari uwakubyaye. Sohoka, jya, va hano ngaho. Wintera imbabazi muko. Mwampaye n'itike basi. Urantera imbabazi indi nyoko, urabona ni najya ku gisegero. Nyine murakoze. Nawe nze nkubwire, nzongera kumusanga no muzasohokana mwembi. Mbese namuzana hano ngo akore iki? Nta bajura nkeneye kwikururira amaye, we maze kumumenya. Ha? Ubu ni ukuvuga ngo kubaho ni mapambano. Ufata indaya, umugore uramushaka n'ubundi uzi ko ari indaya, nawe ugahita ushaka uburyo ki. Nese ubuka nkubaze, ko njyewe iyo ndaya yambwiye ngo ndi umuntu w'umugabo, ngo nabikoze neza, umugore, uwo mugore twamaranye iminsi ngahe mu nzu? Urukumva njyewe namuzanye afite umwana, tumaranye nk'icyumweru kimwe ataranambwira ngo bimeze gute, habe no kwihumuriza. Ubonye iki? Iyo ni yayindi. Wambwiraga Siri kugira kuntu uri umukara kuriya w'inyuma. Igitukutukutuku cyambuye imyenda. Izina ry'Imana. Abeshya. Reba ukuntu asa. Ngwino nkubwire. Ngwino nkubwire ye. Zakuriye sini se umuntu mwawe yagucaho kuriya gusa akakwihorera. Oya cyatumbye buriya gishobora kuba gifite amafaranga. Cyatumye nawe wagitumbishije. Umuntu mwarahuye aragucaho nk'utakuzi, nta kugusuhuza, aho kuzi yuko ari ibintu byo kuba wiyemera ku bantu gusa. Ngwino nkubwire. Yawe aho zijyemo da. Indaya nta keza kazi. Abahe bakobwa bamwirukanye. Ngwino tujye kongera tubyongere bya bindi ndaguha amafaranga. Wari wamuzanye n'abandi bakobwa se? Dutera n'imyako.